Rudai Gwandamus. Tijerin Damus. Kaiman Dandamus. Gatatu. Jiteran Damus. Kane. Habjariman and Damus. Gatan. Kamban Dandamus. Gatanatu. I can have one, you know you. Tuzajana nawe mu ijuru. Tuzajana nawe mu ijuru. Atakunze. Indese. Kagame. Ari nako hagenda haza abandi bantu bagiye batandukanye baje kwamamaza umukandida wabo mu muryango wa RPF Inkotanyi kandi ubona ko bafite imbaraga koko. Ese umwe ariko wiyisite urabuhe nanone utwemerere tuguhe ikaze ahangaha kuri site y'akarere ka Bugesera aho ibikorwa byo kwiyamamariza ku mukandida w'umuryango wa RPF Inkotanyi Paul Kagame bikomereje twakubwira ko umwihariko n'ubudasa bw'iyi site natwe turi bamwe mu bahageze mu cyakare abahangaha baturutse mu mirenge itandukanye n'uturere twegeranye n'aka karere ka Bugesera bagaragaza ko bageze ahangaha mbere ya saa cyenda bivuze ko byibura abambere saa sita bari batangiye kubyuka bitabira iki gikorwa ni igikorwa mu by'ukuri ahangaha ubona ko cyitabiriwe ku bwinshi ndetse gifite n'ubudasa bw'uko buri muntu ahangaha afite icyapa kigaragaza ibirango by'umuryango wa RPF Inkotanyi ni Sango Stari nk'uko twabigusezeranije ko tuzajya tuzengurukana hirya no hino ari kubera ibikorwa byo kwiyamamaza by'umwihariko ku muryango wa RPF Inkotanyi ku mwanya wo kwiyamamariza kuyobora igihugu ni nako n'aka kanya tuguhaye ikaze kuri iyi site y'akarere ka Bugesera yitabiriwe n'abatari bake bagiye baturuka hirya no hino ariko n'ubundi tukaba tunibaza ngo ubudasa buri kuri iyi site abantu babyukiyeho bakaba bakiza n'ubuhe reka tugende tuganira na bamwe muri bo twumve ngo bimeze bite waramutse neza mama waramutse mwamumeze mute meze neza ndishimye ndishimye kuko tugiye kwakira umubyeyi wacu umukandida wacu FPR Inkotanyi ari nako hagenda haza abandi bantu bagiye batandukanye baje kwamamaza umukandida wabo mu muryango wa RPF Inkotanyi kandi ubona ko bafite imbaraga koko ese umwe ariko wiyisite urabuhe ese ubudasa bwabo burabuhe biratandukanira hehe naho twagiye tugera uyu munsi ariko morali iracyari hejuru cyane mwaramutse gute saba n'amahoro mwaturutse hehe mama mu karere ka Bugesera mugera hangana umunane naho mutuye Murenge wa Nyamata hanyuma abantu badukurikiye baribaza ubudasa mu rugendo rw'imyaka 30 ibikorwa by'iterambere mu karere ka Bugesera mwishimira ni ibintu turishimira ibikorwa byinshi cyane Paul Kagame yatugejejeho turishimira ikibuga cy'indege mpuzamahanga turishimira imihanda myiza cyane tutagiraga amazi ndetse n'amashanyarazi ni byinshi cyane twishimiye ikibuga cy'indege ngo mu rukugika bakabaho n'imitwe cyane rwose niteguye ko tukibyaza umusaruro namwe bimubigizemo uruhare iterambere ritabasiga twiteguye cyane cyane mu ishoramari mpamya neza ko mu karere ka Bugesera nta mukene uzarangwa yo hari ikibuga cy'indege kuko azaba asatira iterambere hafi hanyuma ibikorwa by'iterambere n'abagenzi bawe ntarondoreka bagiye bavugana byinshi ariko wabibagejejeho uyu munsi ni nawe uje kubasaba amajwi muramwizeze kumutora ijana ku ijana twiteguye kumutora abanyarwanda bose mu karere ka Bugesera ijana ku ijana uretse ikibuga cy'indege imihanda ni ibiki ahangaha nk'abantu musobanukiwe mubona ko koko bigaragaza isura y'iterambere mu rugendo rw'imyaka amaze ayobora iyi mana twahera ko abakene twari dufite uyu munsi abenshi bamaze kwiteza imbere ndetse n'abatarabigeraho barasatira iterambere kuko babona ibikorwa by'iterambere ari byinshi mu gihugu mpamya neza rero ko hamwe n'ikibuga cy'indege cya Bugesera abafite imyaka beza bazabasha gushora imari zabo hanze y'igihugu urakoze cyane urakoze nawe ibikorwa byiza ubudasa bw'iyi site bukomeze kugenda burangwa n'udusha dusa n'udutungurana ari nako abantu bari kugenda baza buri kanya ubona basimburanywe baza basimburanywe ba tugane mfite yanjye amakuru mbwira amazina yawe nuko witwa nitwa Kayitesire Adamu Tandu umunyamuryango wa JRG Adamu Tandu waturutse he naturutse mu muryango witwa JRG waretse tukaganiraho kanya gatoya umunyamuryango wa gatoya hanyuma umukandida mwaje gushyigikira ni umukandida waruyoboye n'ubundi gihugu ni bene ibikorwa by'iterambere yabagejeje icya mbere tumushimira yahagaritse jenoside hanyuma tubona ubuzima twari turi mu mage ababyeyi bacu bazize jenoside yakorewe abatutsi ariko twebwe umukandida wacu wa FPR hamwe n'ingabo z'Inkotanyi zahagaritse jenoside turarokoka ubu tuvuga ibyiza yatugejejeho icya mbere kirimo ubuzima nyabwo aje kwiyamamaza hano muramwizeza iki turamwizeza kutamutererana ku byiza byose aduteganyiriza Yeah.
bacu ni abana bakunda perezida wa repubulika kubera ko babona ko ababyeyi babo babayeho neza bazi ko igihugu cyacu nta jenoside nta bicanyi turi mu bumwe twese hamwe nk'abanyarwanda turi hamwe kandi twunze ubumwe nk'abanyarwanda murakoze cyane jenoside yakorewe abatutsi ariko twebwe umukandida wacu wa FPR hamwe n'ingabo z'inkotanyi zahagaritse jenoside turarokoka ubu tuvuga ibyiza yatugejejeho icya mbere kirimo ubuzima nyabwo aje kwiyamamaza hano muramwizeza iki turamwizeza kutamutererana ku byiza byose aduteganyiriza abana bacu ni abana bakunda perezida wa repubulika kubera ko babona ko ababyeyi babo babayeho neza bazi ko igihugu cyacu nta jenoside nta bicanyi turi mu bumwe twese hamwe nk'abanyarwanda turi hamwe kandi twunze ubumwe nk'abanyarwanda murakoze cyane twaje saa mbiri tuva Kagano byari byoroshye twaraye ku murenge mwaraye inzira yee mwaraye inzira gute rero mudusobanure uko byagenze twaje tujya ku murenge turahaba saa sita turahaba tuza hano ku murenge twahagutse saa sita kubyina baduha imyenda turangije ubwo duhita baduha gahunda yo kuza tuza tugeze hagati badushyira ku murongo duhita tuza mwari muze kwishyigikira umukandida twaje kwitorera umusaza wacu Paul Kagame ariko nk'ibikorwa mwishimiraho mutuye yabagejejeho ni ibihe ni byinshi cyane ntawabivuga ngo abirangize ntawabirondora ni byinshi kuduha biyupi aha twari bwabone twarazibonye inganda mwabonye ni nk'izihe njyewe nka mu mirimo yoroheje kandi bampaye n'inka hanyuma dusubize nk'inganda iwanyu mwabonye ni nk'izihe inganda zisya umuceri nazo zirahari nta kintu kidahari rwose n'amazi arahari bibateza imbere gute n'agasya kawunga karahari imashini zisya kawunga nta na kimwe kitari umusaza atadukoreye n'ikibuga cy'indege ngo mu rugo ugikaba akabaho n'imitwe y'intoki kiri hano hakurya ubu se icyo kimwe mwiteze ko kizabateza imbere gute tuzajya tujyayo nyine tuhakorera inama nk'iyi ngiyi ikibuga cy'indege se kandi tate ikibuga cy'indege niho muzakorera inama tuzakibyaza umusaruro reka tubashimire nk'ibisanzwe n'ahandi henshi tugenda tunyura kuryama no kuri aba ngaba ntibyabayeho hakaba hanihariweho ko hari n'abantu ni uburyohe kandi twageze kuri byinshi turabikesha umubyeyi wacu Paul Kagame dufite amashuri amavuriro protestante mbirasi kuri buri pote du sante amazi ubu tuyafite no mu ngo twagiye dukurura mu ngo amazi arahari abana bariga hafi bararya ku ishuri mbese umugore yahawe ijambo ntacyo utabona ubu rero iyi manda umusaza arangije yatugejeje kuri byinshi ariko n'ubundi tumutezeho ibindi nyine mu kuhira hajemo na nkunganire ku bantu bahinga imbuto ashyiraho nkunganire ku mamashini yuhira bakishyura kimwe cya kabiri ikindi leta ikakitwishyurira ibyo nabyo ni intambwe twateye mu kwivuza mituweli amavuriro hafi ibintu nk'ibyo nta mubyeyi ukijya kubyara ngo ajye kure kereka nyine uwo byanze ntabwo
nyine nanjye nakubwiye ngo iyi manda arangije yatugejeje ku iterambere ryinshi ariko tumutezeho ibindi byinshi n'ubundi birimo nuko kuhira tukaba twakuhira na y'amazi ava mu kirere amanuka hejuru nyine akuhira nk'imvura iri kugwa mu mutara byabaye mu mutara urabizi birahari ntago rero kubishyira hani bugesera mu bugesera bwacu bw'ubudasa ntago byamunanira kandi icyo tumukundira imvugo ye niyengiro kandi aho yageze iterambere riba ryahageze hanyuma ngo tukira ibikorwa by'iterambere ngo ikibuga cy'indege mu rukugika bakabaho n'imitwe y'intoki ikibuga cy'indege rwose biri hafi nkanjye ndi umusilamu ariko mpamya neza ko ninjya kujya imaka nko mu myaka ibiri iri imbere neganya kujya imaka nzahagurukira kuri kiriya kibuga kiri hakurya y'iwacu neza gucya iwacu ni mu murenge wa mwogo urabesha uzagenda nayo njyewe rwandeya ndabyiteguye none se ukuntu noneho ejo bundi abasilamu bajya imaka yabahaye rwandeya ibakura i Kanombe kuzaduha rwandeya idukurika rero urabona aribyo bizamunanira kogoga ikirere yewe ngiye mfite mu bwaka ngahe iki bizaba ari ubwa kangahe ngiyewe ngiye mu ndege oya bizaba ari ubwa mbere ubitegereje gute rero ngiye kuzagenda mu ndege ikintu cya mbere dufite umutekano turorora dufite amatungo kandi amatungo muri iki gihe asigaye afite amafaranga iyo umuntu yiteje imbere urorora inka inka zisigaye zigura amafaranga menshi kandi urabizi mu nshingano z'abasilamu habaho kujya imaka kugira ngo twuzuze inkingi eshanu z'abasilamu ni ukuvuga ngo rero kandi bisaba ubushobozi ariko kuba dufite imana n'uriya musaza ubushobozi ni tayari nta na kimwe kigomba kuzambuza kujya imaka wabahaye ibyo byose ni nawe ubasaba amajwi ngo mumutore muri iyi manda iby'amajwi byo no kuba turi hano ahubwo itariki zitinze kugera amajwi yo ni uko bitakunda ni gutya kuyadusaba oya ntabwo yakwirwa yadusaba rwose turabizi uwo tuzatora turamuzi aho tuzatora turahazi tuzatora Paul Kagame tuzatora ku gipfunsi amabara ni atatu harimo icyatsi ubururu n'umuhondo kandi urupapuro n'umutuku urupapuro ni uko uruzinga ruhagaze urumva ko twarabiborotse tate umeze ute umeze ute karame kabiri waramutse gute tate waramutse mwana wanjye waturutse he rwa busoro gihinga kuri cya kiraro ntabwo waryamye yayayaye nare mvuye no kwa muganga bamvuye Kagame Paul tuzamutore yarankigije yamaye inka ituma abana barihindura amashuri nitwa Mariya Kankindi yego Kankindi yezu we nzamutora ratishuro makumyabiri noneho abana bariga de banyubakira inzu reba muri kariya kuma kuriya mwana yego kariya kuma yego ntabwo gakanura ahubwo ni wowe ukanura noneho ceceka nkubwire rata anyubakira inzu anjyana muri piyupi ngo ndebe hariya ye none nzamutora nibanga nzamutora ubu yambuye n'uyu munsi yamaye ibinini anyoherereje na twa tundi two mu gapipiri yezu we imana uzamubwira uti bazagutora ahantu hose nanuza gusimbura ariko umukecuru iyo urebye ibikorwa by'iterambere mu gace utuyemo urabona uri umuntu ukuze ufite n'inararibonye nyuma y'imyaka 30 aho mutuye hari hameze gute yebabaye wabihuza gute n'uyu muntu ceceka nkubwire nta mugore wagiraga ijambo nta mashuri nta guhinga haje pumpanira urayizi ibyiza ni ifumbire tukajugunyamo tugahinga mu rubaya abashingwa baraduhaye turarya di na ya nka yampaye yaririye abanyeshuri hanyuma se tate karame n'abantu bahinga mujya mubona ko inaha hava izuba ryinshi kuhira imyaka bikagorana mubona noneho mukuhira ni iki yateje imbere mwasaba ko byagenda gute kugira ngo umusaruro mwinshi yego di baduhaye bya bindi bivomera mu murima iwacu koko haba izuba bikuma
baduhaye bya bindi bivomera byarushaho kuko abavomera harya mu kibaya bararya mwasarurira musaruro mwinshi amena yego komera ariko tate yego di banza ukorore bishire yego tate ubu ngubu umugore asigaye yajya kuregwa warabyaye bagaha umwana amafaranga yawe bakayakoraho bakajya bayaha wa mugore kubwahabyara ntibyabagaho kubwande kubwahabyara imana ntibyabagaho habagaho ibimeze bite bahoraga bakwirukana ukagenda nta mpamba yesu wari ingoma nyinshi tuganira n'abantu bakuze mu cyiciro cyabo badufasha ndayigwa ndamuzi kigeri ndamuzi ubu wari ingoma zingahe yewe ni nyinshi umva ngiye kukubwira ujye wumva ndazibara mukeze rudahigwa ndamuzi umwe kigeri ndamuzi kabiri kayibanda ndamuzi gatatu gitera ndamuzi kane habyarimana ndamuzi gatanu kambanda ndamuzi gatandatu ariko nta uhwanjye n'uyu bitandukaniye aho bitandukaniye dore warebye ibintu byaje warebye intebe twicayemo dore ntumyeho anyoherereje uducupa utu na biswi araguherekeje ya aragusindikije ntabwo nashonje sinakubwiye ko yamaye na piyupi kandi imbere byari bikomeye umwana wanjye yaratinze kubwahabyara babiha donize ngo niwe watinze de none ubu basigaye batsinda bose Yesu wari ingoma nyinshi mirongo irindwi n'iyindi iyi ngoma yo ni umunyenga tuzajyana nawe mu ijuru tuzajyana nawe mu ijuru mukecuru iyo umuntu atakunze indese kagame tuzajyana mu ijuru tate rwa rupapuro barumpaye nzagira nyanzajya nzazinduka urazi ukuntu yatwubashye uyu munsi ninde wabonye uhitamo umukecuru n'umusaza ntabwo ubonye uwo twicaye mu ntebe z'abazungu mu ntebe z'abazungu hanyuma amazina yawe witwa nde nitwa mariya kankindi de kankindi mariya kankindi utumutashye uti imana izaguha umugisha yego kankindi reka twifurize gukomera no mu mbaraga zawe nawe uzakomere ntugashake kabiri mirongo irindwi n'iyindi wari umbwiye ngo sinkagire gute ntuzashake kabiri uzashake rimwe abashatse kabiri byagenze bite bararumva umutungo uranyerera mukecuru urakoze cyane reka dukomeze tubifurize kugira ibihe byiza by'umwihariko mwe mwahisemo kubana na gahunda zitandukanye za Isango Star ariko tugenda tuganira n'abantu mu byiciro byabo twumva uko bimeze ni nako tukiri kuri site y'akarere ka Bugesera waramutse gute mama mwiza naramutse neza Kagame Paul yampaye gusoma na sunikwa mpamata yampaye inka ama umutekano ubu mugabo nta kinkubita byarangiranye na buriya mbere yaragukubitaga yarankubitaga nkarara mu gasozi ngo ntange umufite oya akubitaga amatama agakubita hatara hanyuma uyu munsi mumeze gute muri shimiri twishimiye gutora Kagame Paul itariki niyo itinze kugera ubundi yaba byakundaga n'umwana muto mu rugo ngo amutore none ntibikunda ariko mani ihoraho Kagame tumusabiye imigisha yaduhaye ijambo ntitwataga mu gikari twetwaheranywe n'amateka Kagame Paul aduha umutekano ababyeyi abakecuru baduha icyicaro bakatwubahiriza nako sinabikubwira umugabo mu rugo aratinya iyo agiye kuvuga ukavuga ati ndavuze induru ahita avuga ati shwishwishwi batamfunga hanyuma mu bikorwa by'iterambere mwishimira mu gace mutuyemo ni ibihe bigaragaza akarere kanyu neza ibikorwa bigaragaza akarere kacu neza amashuri aratwegereye aduha amazi abajyanama b'ubuzima baduha imiti ku gihe rwose mana yo mu ijuru ntacyo namushinze Kagame Paul nzamutora ngeze gupfa kwanjye ku iherezo buriya akarere kanyu ni akahe aka Bugesera umurenge nitwa Mukamana Farida uyu munsi twari tuwutegereje tuwutegerezanye ibyishimo kuko twari tuwukeneye hanyuma rero umukandida mutegereje amaze n'ubundi niwe wari uyoboye igihugu
munyu rugendo rw'imyaka 30 niye shusho akarere kanyu gasigafite shusho akarere kacu gafite na karere ko budasa na karere ko budasa gafite iterambere tutari dufite mbere ubu ngubu abana bariga neza umutekano ni wose isuku muri rusange buri wese isuku aho tuba twakanguriwe kugira isuku ubu ngubu tumeze neza ubu turoroye amatungo twororeye mu biraro abana baranywa amata abana bariga neza barigira ubuntu school feeding ku bigo by'amashuri iragenda neza abana barafata ifunguro saa sita nta kibazo ikibuga cy'indege muri kugica bakabaho n'imitwe y'intoki ikibuga cy'indege turakiteguye turagisura buri gihe twiteguye ko tuzajya duhagurukira hano i Bugesera tugatembera n'amahanga bitatugoye tuzajya tuguruka tugende hanyuma rero umukandida wabagejeje kuri ibyo byose ni nawe uje kubasaba amajwi turamwishimiye cyane tuzamutora kuko nta wundi twatora kuko ibyo tugezeho ubu niwe wabitugejejeho ubundi nta wavaga mu rugo nta mutekano twari dufite ubu dufite umutekano usesuye ubu tumeze neza mu ngo zacu tumeze neza murakoze cyane papa na